Blog Talk Radio. radiyo ishakwe ijwi rya rwanda freedom movement ivugira i washington dc. ndabona mugenzi wacu Sixbert Musangamfura ashobora kuba afite ibibazo, nagira ngo ndebe niba yabona akanya ko kuza muri studio, kuko si muruzi na gatoya, ntabwo muruzi na gatoya. Sixbert, waba uriho unyumva? tutangiranye ikibazo kuri radiyo. Sixbert, waba uriho unyumva? Ndakumva neza, uranyumva nawe? Ubu noneho ndakumva, mu kanya hari ikibazo rwose ntazi aho hari ikibazo kubera yuko ntabwo ari njye mfite studio, ni wowe uyifite, noneho bigatuma rero yewe nta kintu kimwe nshobora gukora, ni wowe ugenda ni wowe uza kubikora. nta kibazo. Nkiko, uranyumva? ndabumva. Yego. nagira ngo nari natangiye ngira ngo ndiho ndumvikana, ariko mbonye ko ntumvikanaga. nasuhuzaga abakunzi ba radiyo ishakwe, nsuhuza abatwumva, abumva kino kiganiro bose, kandi nanababwira ko iri ari ijwi ry'ishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement. tukaba turi tariki enye z'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'2020. mu kiganiro cy'uyu munsi rero twise ibitangazamakuru twitse ku ngoma ya Emery Ndayishimiye igice cya kabiri. muribuka ko igice cya mbere cyahise mu cyumweru cyashize, none uyu munsi dufite igice cya kabiri. muri iki kiganiro tukaba turi kumwe na Dr Nkiko Nsengimana na Bwana Joseph Ngarambe. ndumva mu kanya tumaze kumva ko mikoro zabo zirakora neza, ubwo rero dukomeje kino kiganiro. muri kino gice cya kabiri turarushaho kwerekana ishusho ya radiyo RTLM yashyizeho akarusho mu kuba urwango mu banyarwanda no mu gufasha ibikorwa by'ubwicanyi mbere na nyuma y'ihanurwa ry'indege ya Perezida Habyarimana. tukanibaza tuti abashinze iyo radiyo rutwitse, uruhare rwabo ni uruhe? twavuze ikibazo kiriho kivugwa muri iyi minsi kijyanye n'umukambwe Kabuga Feliciane uherutse gutabwa muri yombi mu Bufaransa, akaba ariho aburana. numvise bavuga ko urukiko rwemeje ko azajyanwa Arusha, ariko ndakeka ko gifite amahirwe yo kujurira. noneho ubwo tukavuga tuti akwiye kuryozwa amano ya RTLM. ese abandi banyamigabane muri RTLM uruhare rwabo ni uruhe? tukaza rero kubiganiraho muri iki kiganiro. nagira ngo nongere numve neza mbere yuko ntanga amagambo ku batumire bacu. nagira ngo numve niba turiho twumvikana neza, ndetse banafate n'umwanya wo gusuhuza abatwumva. mpereye kuri Bwana Joseph Ngarambe, suhuza abatwumva. urakoze cyane Sixbert. twatangiranye akabazo ka tekinike, ndagira ngo dusabe
batubabarire inshuti za radiyo ishakwe. Ndabashuhuje nshuje inshuti za radiyo ishakwe, ndagushuje nawe Sixbert, nsuje na Nkiko. Muri kino kiganiro rero ni igice cya kabiri cy'ikiganiro twatangiye ku itariki nduba hari ku itariki 25. Ikiganiro twari twahaye inyito ibitangazamakuru twitse ku ngoma ya MNDCDR. Nduba ibyo wabisobanuye. Nagira ngo rero usubirane ijambo na Nkiko abe yasuhuza bari batwumva. murakoze ubwo ndabikirije bwana Sangamfura muvandimwe, nawe muvandimwe Ngarambe, ndabashuhuje mukomere, kandi nkagira ngo nanone nsuhuze abanyarwanda bose, inshuti za radiyo yacu ishakwe n'abanyamahanga bose bakunda u Rwanda. Nizeye ko iki kiganiro tugiye kugira kuri itangazamakuru rya rutwitse ku ngoma ya MNDCDR iza guhira, iza kubera abantu baza kwikunda. Murakoze cyane. Ndumva yampaye ijambo wenda kugira ngo mbe natangira Sixbert. Ubushize mu gice cya mbere twarebeye hamwe ko imyaka za 80 yari iteye mu rwego rw'itangazamakuru no mu rwego rwa politiki, kuko biranajyana. Ahubwo hari umuntu wanyandikiye nyine muri cya gice cya mbere, nibagiye byo kubibabwira. Ambwira ati muri ya myaka ya 85 mu by'ukuri ikibazo Padiri Silvio Sindambiwe wategekaga kinyamateka yagize kimwe nabo mu muryango Trafipro, kuko twavuze ko ibyo binyamakuru kimwe bagihagaritse muri 1945. Padiri Sindambiwe nawe bakamushyiraho igitutu bakamumera nabi akegura muri uwo mwaka wa 1945. Icyo tutari twabashije kuvuga wenda ko tutari tukizi cyane, tutari tukikibuka cyane, ubundi yarakinyibukije yambwiye yuko habaye aferi Gatabazi yahetangiye muri za 1944. None ibyo binyamakuru kubera ko rwose byari byariyemeje kujya bivugisha ukuri, kujya bitavuga nk'uko ibinyamakuru bya leta nyine bivuga bishyiramo kenshi ibinyoma, bavugisha uko kuri nyine abo muri kinyamateka ya Silvio Sindambiwe, bavugisha ukuri abo mu munyamuryango Trafipro yarimo ba Karemera banza niba nibuka neza. Noneho leta ya Habyarimana ibashyiraho igitutu cyane, Silvio Sindambiwe aregura, umunyamuryango Trafipro bavuga ko bawuhagaritse ariko ugendera ko. Aferi Gatabazi rero niyo yagize urwo ruhare runini. Aha nshimire umuntu waduhaye ayo makuru, kandi akanyereka neza ko ibyo bintu rwose byari ibintu yacukumbuye. Nagira ngo noneho turebe uko byabaye RTM imaze kuvuka, ariko twibutsa yuko abashinze RTM barimo na Habyarimana bagiye bakurikiza imvugo zari mu nyamakuru kenshi byanditse no mu madisikuru no mu magambo yafatirwaga mu ruhame n'abategetsi ba MNDCDR. Nk'urugero dushobora kubanzirizaho, dushobora gutanga tubanzirizaho twerekana mbere y'ishingwa rya RTM rwose ishigaje umwaka ngo ushingwe, hariho imvugo ivuga ibyo gutsembatsemba, imvugo ya MNDCDR binyuze mu mutwe wari umaze gushingwa witwa Interahamwe. Ahangaha Habyarimana akaba rwose yarashimye Interahamwe n'indirimbo bavuga ngo ye tubatsembatsembe, murabyibuka, n'izindi ndirimbo ziteye ubwoba. Aho nubwo hariho izo ndirimbo, nubwo hariho ibikorwa byo kuhutaza abaturage, harimo no kwica, Habyarimana ku itariki ya 15 z'ukwa 11/92 mu Ruhengeri muri mitingi ya MND yavuze ijambo rikubiyemo ibintu byinshi, ririmo n'amasezerano n'iby'amasezerano yarusha. Ariko icyo turi bwibandeho, icyo tugiye kugerageza kwibandaho ni cyane cyane havuga ati Interahamwe zanjye iyo zambaye ziraberwa, nzazikoraho rwose, niba zishakira imyenda zimererwe neza ziberwe, noneho tuzamanuke.
ndagira ngo rero nshyireho iyo audio noneho tuyihereho, kuko inkomoko z'ibyo RTL ivuga si ibintu yahanze yonyine, byari bisanzwe bisubiramo mu binyamakuru, byari bisanzwe no mu magambo y'abayobozi barimo na Habyarimana. Reka twumve Habyarimana aho ngaho mu Ruhengeri. Abanyarwanda bumvise koko ko agiye kubavugira Arusha, yabavugiye ibyo bashaka, ko atavugiye ishyaka iri n'iri, ko yavuze ahubwo ibyo bumvikanyeho muri guverinoma. Nicyo tumusaba, ntagende afinda ibintu ngo yazanye urupapuro ngo ubwazanye amahoro. Amahoro se n'urupapuro? Na ubundi mitingi ntiziratangira ku giti cyanjye, igihe zizatangirira nzatuma ku nterahamwe maze tumanuke koko. niyo mpamvu nsaba sekretariya national, niyo mpamvu nsaba umunyamabanga mukuru wacu kumvikana n'abacuruzi kugira ngo dushake ibitambaro by'interahamwe. Kuko interahamwe iyo ziri mu mwambaro wazo ziraberwa koko, ziraberwa rwose. Urasanga ntibashake rero, barambwiye ngo icyo gitambaro cyahenda ariko nticyahenda kurusha indi myenda tugura. Ntibashake ibitambaro by'interahamwe zambare zigaragara. Igihe rero nikigera nzabatumaho mwese, nzabwira interahamwe ni tujyane. Barambwiye ngo we ngo nujya kwiyamamaza ngo uzajyana abasirikare bawe ngo kugira ngo abe bo bakwamamaza, ntibanyamamaza hari icyo se. ariko nzi ko abazanyamamaza cyane ari interahamwe kuko turi kumwe. Sigizwe rero ngira ngo urumva iby'umukuru w'igihugu, umukuru w'ingabo z'igihugu ndetse n'umukuru w'interahamwe ko rero ivuga ati nizange ibyo yavugaga icyo gihe muri iyo disikuru nyine yaje kugira ingaruka birumvikana, kuko ibitangazamakuru nyine biherere kuri MNDCDR byagiye byumva ko bishyigikiwe. Ijambo ni ryawe noneho, na nkiko nawe yagira icyo abivugaho mbere yuko dukomeza kumva nyine kureba ishusho ya RTL. Ijambo ni ryawe Sixbert. Urakoze cyane Joseph Ngarambe, uracyanyumva neza? Ndakumva neza rwose. Urakoze cyane. Nanagize impungenge kubera ko nabonye hari utubazo twa tekinike abatwumva babyihanganire, ariko turizera ko nta kindi kibazo twongera guhura nacyo. Nagira ngo mbere y'uko ngira icyo mvuga kuri iryo jambo rya nyakwigendera Perezida Habyarimana Juvenal, ndagira ngo mbanze numve niba mugenzi wacu Dr. Nkiko Nsengimana nawe ariho adukurikira, kandi anasuhuze n'abantu bariho bumva radiyo Ishakwe. Dr. Nkiko Nsengimana. Ndahari kandi nabashuhuje ariko kongera yabashuhuje ushobora kuba waragize ibibazo tekinike. Kongera si kuko ni cyiza, nubwo ndabashuhuje abatwumva bose. Urakoze cyane. Nagize ibibazo bya tekinike kuko icyumvikana cyane cyane duhereye kuri aya majwi amaze gutambuka yo muri disikuru ya Habyarimana Juvenal ubwo yari muri mitingi mu Ruhengeri. Ndumva ari mu Ruhengeri yarari. Birumvikana ko interahamwe koko ari ikintu cyari gikomeye cyane kuri we, kandi yanasabaga ko gishorwamo uburyo bwose bushobotse, cyane cyane iyo myambaro. Mbese anavuga yuko ati abasirikare bazanyamamaza, atari ko bazanyamamaza ngo nabyo ntacyo bitwaye, ngo ariko bazanyamamaza kurusha abandi ngo ni interahamwe. Birumvikana rero ko Habyarimana Juvenal ibikorwa bya politiki yateganyaga mu gihugu mu gihe cyishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano ya Arusha, yumvaga ibyo bikorwa bizashingira ku nterahamwe. Birumvikana rero ko ibikorwa by'interahamwe ni ibikorwa afitemo uruhare rurerure cyane, uruhare rukomeye,
cyane cyane ko ari nawe wari perezida, ari nawe mbese yashoboraga no kuvuga ati ibi by'interahamwe ibyo ziriho zikora isura yabyo ntabwo ariyo dushaka mu ishyaka rya MRND, bityo bikaba byanahagara bikaba byanavaho. Kuba rero ari byo yumvaga yubakiraho igikorwa cye cya politiki, igikorwa cye cyo kwiyamamaza, igikorwa cye cyo kugira ngo arusheho kugaragara mu gihugu, birumvikana ko ibyaje kuva muri ibikorwa by'interahamwe bigaragaza uruhare rukomeye cyane nawe ubwe rumureba ku bikorwa by'interahamwe, kimwe n'abandi bari bafatanije mu ishyaka rya MRND nyine ari naryo ryahanze izo nterahamwe, rikaziha ubushobozi, rikazambika, rikaziha mbese n'ubwo bushobozi bwo kugira ngo zikwire igihugu cyose kandi zigire n'ububasha zaje kugaragaza muri jenoside yakorewe abatutsi. Nagira ngo ntatinze mu magambo nyine, cyane cyane muri iki kiganiro twavuga ko tuza kuvuga ku byerekeranye n'uruhare rwa RTLM, kuko iki kiganiro nyine ni ibitangazamakuru n'utwitsi ku ngoma y'MRND-CDR igice cya kabiri. Nagira ngo yenda mu gice cya mbere twibande cyane ku bijyanye na RTLM mu gukongeza igihugu, noneho mu kindi gice tuze kureba abashinze iyo radiyo RTLM, uruhare rwabo mu byakozwe n'iyo radiyo rutwitse, niba kuko abo bantu bafite uruhare ni uruhe, ubwo twaruvugaho mu gice cya kabiri. Nagira ngo dutangire icyo gice cya mbere. Joseph Ngarambe, nk'uko ubushize nabivuze, wanditse igitabo, wakoze ubushakashatsi ku itangazamakuru ryari mu Rwanda muri kiriya gihe. Ndagira ngo ufate ijambo utwereke uruhare rwa RTLM mu gukongeza igihugu, ubwo turakunganira nyine, ariko urabanza udusobanurire mu magambo arambuye, ufate nk'iminota nk'icumi ubanze udusobanurire, noneho natwe twungurana ibitekerezo. Joseph Ngarambe. Urakoze cyane. mu by'ukuri muri kiriya gice cya mbere cy'ikiganiro ku itariki ya 25 twarabisobanuye, ariko umuntu yasubiramo ingingo zimwe na zimwe, twibutse yuko RTLM yaje mu by'ukuri ije kurangiza umurimo, kuwusoza nka radiyo yumvwa n'abaturage benshi kurusha ibinyamakuru bisomwa. Yaje gushyigikira ibindi bitangazamakuru bya MRND-CDR byari biriho. Ku isonga hakaba hari icyitwa Kangura, muribuka cyane cyane mu bintu bikomeye cyane bya Kangura byavuzwe icyo gihe, n'ubu bikivugwa, bihesha isura mbi iriya ngoma, bikahesha n'isura mbi abo mu bwoko bw'abahutu. Amategeko 10 y'abahutu yo byasohotse mu kinyamakuru Kangura mu kwezi kwa 12, Kangura ya 6 mu kwezi kwa 12 umwaka wa 1990. Ariko rero kibiza no gusohoka mu kinyamakuru Intera muri uko kwezi, mu kinyamakuru Intera cya Serafine Rwabukumba muramu wa Habyarimana. Bityo rero abavuga ngo ngeze ngo wenda yaba yarabikuye ahandi, ngo yaba yarahawe n'inkotanyi, ndumva bagombye gucisha make, kuko na muramu wa Habyarimana yabisomye mu kinyamakuru cye Intera. Amategeko 10 y'abahutu ayo tuzayagarukaho. Ayo mu by'ukuri ni nka Bibiliya yanagenderwagaho mu mvugo zaje icyo gihe, ndetse no mu bintu byinshi RTLM yagiye ivuga. Wasangaga igendera kuri ayo mategeko, wasangaga igendera ku byagiye bivuga byose ayo mategeko by'umwihariko. Abanyamakuru benshi rero muri RTLM bakomoka muri Orenforo. Benshi bagiye bazanwa n'uwahoze ari directeur we Nahimana, nk'uko twabivuze. Nahimana Ferdinand yategetse Orenforo igihe gitoya, noneho ku muzo wa twibutse ko Orenforo cyari ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru, cyari kirimo radiyo Rwanda na televiziyo, hakabamo n'imvaho, hakabamo n'ikindi kinyamakuru cyandikwaga mu Gifaransa cyitwaga La Relève. Nagira ngo Orenforo nyine abatazi icyo ari cyo bakimenye. Wakomeza. Urakoze cyane muvandimwe Sixbert.
Nahimana rero yigeze gutegeka Orenforo asimbuye Mfizi wari umaze igihe kinini muri iyo Orenforo muri icyo kigo cya leta nyine kirimo ayo maradiyo n'ibyo bitanga inyamakuru, amusimbuye binahurirana n'amashyaka menshi. Noneho CDR iza kuvuka yemerwa mu kwa gatatu 1992. Nahimana amaze igihe kitari kinini rwose kuri radiyo. Noneho baza gukora tracte no kubyibutsa kuko mu gice cya mbere twarabirebye, babyibukije nako bashyizeho iyo tracte ivuga ngo abatutsi bo hanze nyine bo muri FPR ngo bafatanyije nayo imbere birumvikana ngo bagiye kwica abahutu nyine bo muri elite. Byo wenda tuzabigarukaho umunsi ku munsi wabyo. Ibyakongeje Kabugesera abatutsi bagatwikirwa bakicwa bigahesha isura mbi igihugu. Byanyuze kuri radiyo Rwanda umuntu arumva nyine ikibazo cy'amaradiyo yaba y'igihugu abafite ubushobozi bwo kuba yatwika igihugu. Radiyo Rwanda icyo gihe yaragitwitse hakoreshejwe Nahimana Ferdinand nuko byibutsa ubushize twarabivuze, n'abandi banyamakuru nka Bamwanga n'abandi. Noneho Nahimana kubera ko hari hamaze kujyaho n'amashyaka menshi, hamaze nako ntiyari yajyaho, yagiyeho. Nguciye mu ijambo gato nk'abavuga ko ngo kuko nabyo bijya bivugwa muri iyi minsi ngo ubwicanyi bwibasiye abatutsi mu Bugesera kiriya gihe, hari abavuga ngo bwarimo abo bita abatekinisiye ngo b'ingabo za APR, ni ukuvuga mbese ingabo z'inkotanyi, ko abatekinisiye babo bagize uruhare mu bwicanyi bwo mu Bugesera icyo gihe. Abo ngabo ndagira ngo nabo ugire icyo basubiza, kimwe n'uko noneho turavuga tuti ibyo ngibyo iyo tract basomeye kuri radiyo Rwanda yakongeje yongeye mbese yazanye umwuka mubi cyane wihanganisha amoko mu gihugu, ku buryo nyine habaye ubwo bwicanyi bwibasiye abatutsi icyo gihe byabaye mu Bugesera. Hari n'ahandi watanga n'izindi ngero kugira ngo abantu bumve ko rwose ari igikorwa cyaturutse koko kuri iyo tract kuri iyo tract yasomeye kuri radiyo y'igihugu. Ndagira ngo utwo natwo uze kugira icyo tuvugaho. Joseph Ngarama. Nta gushidikanya iyo tract bya mbere cyo niyo yakongeje, uwabyumvaga wese ndetse n'uwabyumvise bitaranabe yaravuze ati karabaye kandi koko kaza kuba. Iyo tract yewe n'aba Nahimana Ferdinand ba nyiri kuyishyiraho cyangwa ba Habyarimana bari bamushyigikiye n'aba Matabingira umpatse kuko nawe yirukanwe nawe mu izina rya MRND yaravuze ngo rwose ngo ntibyari bikwiye, biba birebire, ariko ntawe wigeze avuga ko iyo tract ivuye ahandi na gatoya. Ntawe wigeze avuga ko mu ibyabaye mu Bugesera nyine yazize, ntawe wigeze avuga ngo bikozwe n'abo hanze. Abantu uyu munsi barafitira nyine, abantu muri MRND CDR barafitira bashakisha ibintu bidafashe na gatoya, bitwaza kiya gitabo cya Ruzibiza, nk'uko bafata igitabo kivuga ibintu byiza cyane rwose kitanga amateka ku bwicanyi bwa FPR, ariko n'abandi bakiyongeraho ubutamwa na ngenda ariko umuntu yabivuga, bashaka kuvuga nyine ko byose byakozwe na FPR inkotanyi, ni ukuvuga abatutsi. Abahutu ni ukuvuga MRND CDR bo nabere nta cyaha kibabarwaho. Ibyo ni bisanzwe, ni guhakana n'ibidahakanika. Ndumva tutabitindaho rwose, ibyo bintu nyine bahakana n'ibidahakanika. Gusa rero ahubwo nk'uko tuza kubibona no mu magambo bagiye bagira bivugira atuma abandi basa nabo muri FPR nabo bashaka kubagerekaho nk'ibintu by'ihanurwa ry'indege, kubera amagambo mabi, amagambo ushobora guha insiguro turaza kuyumva nk'aho Noheli avuga ko hagiye kuba akantu muri Kigali, turaza kubyumva. Bavugaga amagambo y'ubwicanyi ndetse bakavuga n'ibintu birimo amarenga, abandi nabo bameze nk'abo muri FPR-DMI bakoresha muri kino gihe kugira ngo babeshye yuko indege ya Habyarimana n'abari bamuherekeje yahanuwe n'intagondwa z'abahutu.
dukomeje rero kuri RTRM mbisubiremo yari ifite inkomoko kuri ideology ku ngengabitekerezo ku magambo yavugwaga. Tumaze kumva irya Habyarimana kuko interahamwe nicyo zaje gukora nyuma, izo nterahamwe ze ku mugani we nicyo zaje gukora nyuma, icyo gihe zaranicaga nyine. Wenda nituzabona akanya tuzibutsa ukuntu zari zimaze iminsi zica, twerekana hirya no hino ahantu zicaga, ariko tuzanibutsa n'ukuntu abantu muri opposition abaje kwicwa ku bwinshi nyuma barimo n'abahutu. Tuzareba ukuntu nabo ubwabo bavuga bati turashize, Habyarimana aratumaze n'ibi bintu bye, ntabwo yarakwiye rwose kwifata gutya nk'umuperezida. Ibyo tuzabireba, ntabwo muri aka kanya twabibonera umwanya. Nagira ngo gusa Nahimana nibutse nyine ko yaje kwirukanwa n'ubu hari nko mu kwezi kwa 4, akirukanwa kubera iyi affaire ya Bugesera. Affaire ya Bugesera ni ubwo bwicanyi bwose bwakozwe ku buryo budashidikanywaho, bwakozwe na MNDCD, by'umwihariko CDR yari ikivuka, yerekana nyine ko ikizanye kwijije niyo yari kwisonga mu kujya kwica mu Bugesera. Habayeho n'imanza bagenda banarasaba, bagenda banarotse igitutu za parike bihuriramo, ariko hari hagiye no kuri manza byari bikiri muri parike. Ni ibintu byagaragaraga. Habaye reportage umuntu yashimira wari umaze gusimbura Silvio Sindambiwe, ariwe Padiri Andrea Sibomana. Niwe rwose wagize gutya yigira Bugesera, abaza abaturage, akora enquete rwose igaragara. Nabyo aha ni igihamya yindi y'ababikoze. Ikindi cyo nta gushidikanya kwigeze kunabaho, uretse ibintu bari bafitira nyuma y'isohoka ry'igitabo cya Ruzibiza ejo bundi mu mwaka wa 2000, bagerageza nyine guhakana ibidahakanika. Nagira ngo rero turebe ukuntu mu ishingwa ry'iyo RTRM yashinzwe na Nahimana Freda, nari umaze gukora ayo mahano yo mu Bugesera. Niwe rwose yanditsweho, ariko arashyigikiwe na Habyarimana, yashyigikiwe n'ishyaka rye rya MND, nk'uko ryaje no kumushyigikira muri iyo shingo, ko niwe wari umuntu yavuga ko ariwe wari rwose umutekinisien mu kushinga iyo radiyo, kuko yari amaze kumenyera iby'amaradiyo n'iki cyose. Nta nubwo bifite uruhakana, ibyo ngibyo ntiyigeze nabihakana. Niwe wafashe iya mbere, ni umushinga ufata mu ntoki, afatanya n'abandi bantu bo muri MNDCD bari muri Orenforo cyangwa bari n'ahandi, noneho batangira gushinga RTRM. Ibyo twabibonye mu kiganiro gishize. Nagira ngo gusa turebe ko muri uko gushinga RTRM bayita ko ngo ari radiyo televiziyo igamije ubucuruzi. Bari bazi neza ko babeshya, nk'uko Minisitiri Rucogoza yaje no kubibutsa. Batangiye nyine gutwika, batangiye kuvuga amagambo ya rutwitsi, akaza kubibutsa mu mpera za 1993 cyangwa intangiriro za 1994, akabibutsa, agafata conseil d'administration ya RTRM yose, no kuvuga perezida wayo Kabuga Feliciani, n'abandi bayiyobora, ni ukuvuga directeur wayo Focus Habimana Focus, n'abandi bari muri ubwo buyobozi, aribo ba Jean Bosco Barayagwiza na Nahimana Freda na Burumvikana. Abo bose baraje bitaba Minisitiri Rucogoza wari ushinzwe itumanaho, abibutsa inshingano za RTRM ko ari radiyo yashingiye ubucuruzi, kandi ko kizira ko igitangazamakuru cyaba icya leta cyaba igitangazamakuru cyigenga ko gikora ibikorwa by'ubugome, ibikorwa by'irondabwoko, n'ibikorwa rwose byabangamira ikiremwamuntu. Yarabibibukije icyo gihe, ariko baramukwena. Ndetse tuzabona ko na nyuma yaho nyine umuntu yanabyibuza ko na nyuma yaho yaje no kwicwa nyuma y'amezi makeya. Nyine bababwiye ibyo, yitwa nabo ngabo muri MNDCD, bamwicana n'umuryango urazima. Reka twumve Nahimana Freda nako yashinze RTRM nyuma yo gukora amahano ya Bugesera, agashinga RTRM.
abeshya ngo ni kimwe n'abo bandi barimo na Habyarimana wari umunyamigabane urusha abandi, abo bose bakabeshya ko iyo radiyo ya RTRM yari radiyo izanywe n'ibintu by'ubucuruzi by'inyungu z'ubucuruzi, ariko igatwika aho bishoboreye. Aha ubushize twasobanuye ko mu kwa gatandatu 1993 ishingwa yari yabuze discours yo kuvuga kubera yuko Ndada yari amaze gutorwa i Burundi, batashobora kuvuga ibyo bari basanzwe bavuga ko umuhutu adashobora kumvikana n'umututsi. Abo batutsi nyine umututsi by'umwihariko umututsi buyo yari atsinzwe amatora arabyemera, nubwo byaje kugaragara nyuma ko yabyemeye atabyemeye, ariko icyo gihe yabaye nk'ubyemera. Ndada ye ararahira, nyuma y'amezi 3 arenga gatoya baramuhitanye. None RTRM ibona noneho kuvuga iti tutababwira n'ubwo ibyo Burundi birananiranye no mu Rwanda ntibishoboka, ziriya nkutanyi n'amasezerano yarusha amaze gusinywa mu tariki ya 4 z'ukwa 8 1993 ntashoboka. Kabone nubwo inkotanyi zari zimaze kuza, ibintu byose biriho bigerageza kujya iburyo, ariko nk'uko twabibonye nyine hariho resistance ikomeye cyane, harimo kuvuga yuko ibyo bintu bidashoboka, kandi bagakora intugunda bakanavuga yuko n'ibitabo ko babyifuza ndetse bitazigira bitungana. Reka rero twumve Nahimana Ferdinand akiri muri Orient Forum ariho abwira abanyamakuru, ababwira ukuntu igitangazamakuru cya leta cyangwa kigenga kitemerewe na gato gutangaza ibitanyamoko ni cyangwa se ibindi bintu by'ibyaha bijyana nyine itangazamakuru mu gukora ibyaha. Akavuga rwose kukoze icyo cyaha, haba umunyamakuru bikoze, haba na nyiri igitangazamakuru, bashobora gufungwa, bihanirwa, bakaba bafungwa. Reka tumwumve nyine ibyo byose babyicaga babizi. Reka tumwumve. Aha rero naho niho turi bihereho bisubiza ikibazo nka kiya cya Kabuga. Mbese Kabuga nk'umukuru wa RTRM nta kimureba koko, nk'uko bamwe bashaka kubyumvisha ngo yari umuntu w'umucuruzi, ngo umuntu utumva itangazamakuru n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Iyo uri mu bashinze icyo kinyamakuru ufite responsabilité, reka twumve Nahimana ukuntu rwose we abyivugira, kandi niko binameze. Nta kuntu uretse na radiyo y'igihugu n'undi uzashyiraho radiyo, n'undi washyizeho, kuko uwashyizeho radiyo ni kuva publique n'umuntu n'umuntu ku giti cye cyangwa ku bantu bishyize hamwe bashobora gushyiraho radiyo yabo cyangwa bagashyiraho ibinyamakuru byabo. Igihe ibyo bintu biriho, ntabwo ababishyizeho bashobora kwemera ko hagira igitangarizwa muri ibyo bintu kitakurikije umurongo ababishyizeho bahaye ibyo ngibyo. Umurongo rero hano rutuba publique zahaye radiyo Rwanda na Orient Forum, nubwo baravuga bati ntabwo dushobora kwemera ko habaho ibintu politiki y'igihugu nk'ibitekerezo bihungabanya umutekano, nk'ibitekerezo des divisionniste, raciste, diffamatoire, etc. Ibyo ni ibintu ku isi hose bizwi, kuko ntabwo uretse na radiyo y'igihugu ndetse n'ikinyamakuru cyigenga nko mu Burayi ntabwo bashobora kukwemerera no kuba ufite ikinyamakuru cyawe gukora ibintu byitwa reside sioniste. Ntabwo ushoboka, wabikoze bagufunga. Ahangaha rero murumva Sixbert, sinzi niba hari icyo wifuza kuvuga cyangwa nkiko, kugira ngo noneho nshyireho uko RTRM imaze gushingwa n'indege itarahanurwa, ukuntu nyine yakoraga, ukuntu yakoraga cyane cyane nyuma ya nako yitwa ryandadaye no gushyiraho icyo bise Hutu Power tariki ya 23 z'ukwa nyuma yitwa rwose hashize iminsi 2, tariki ya 23 z'ukwa 10, ukuntu bashyizeho ikintu cyitwa Hutu Power cyarimo za FDL Power, za PL Power na MND na CDR. Noneho
rwose disikuru igakomeza noneho bagatangira nyine ntacyo bikanga bamaze kuba nyamwinshi. Sinzi niba wowe na nkiko ari icyo mwifuza kuba komantere mwifuza kuba mwakora, niba mutayifite wafata ijambo ukagira icyo uvuga. Urakoze cyane Joseph Ngarambe. Nagira ngo nanjye yenda ijambo ndaza kurifata nyuma. Nagira ngo Dr Nkiko Nsengimana niba hari icyo ashaka kuvuga ku bimaze kuvugwa kugeza kuri uyu munota abe yafata ijambo, noneho dukomeze. Ndavuga make cyane ngira ngo nshyigikire ibyo muvandimwe Ngarambe amaze kuvuga byerekeye ibintu byabereye mu Bugesera mu kwezi kwa 3/1992, ko ari uruhare rwuzuye rwose kuko rwa CDR na MRND icyo gihe, kuko nari umuyobozi wa Centre Iwacu. Ibintu ndabizi ko rwose twabikoreye anketi zihagije, ahubwo n'uwari procureur icyo gihe wari i Nyamata ubu nawe twabonaga rwose nawe yarabigizemo uruhare, uri ubu ngubu wigeze gukora muri TPR, wahoze ari procureur wa Kigali, izina rye ndaryibagiwe. Nsanzuwera rwose icyo gihe nawe ari mu bantu twashyize mu majwi ko ibintu byabereye mu Bugesera yari abifitemo uruhare. Ntabwo rero umuntu yavuga ngo ni ibintu byizanye iriya ntuza yari rutwitsi nibo bayikoze, kuko icyo bari bagamije bagira ngo rwose muzi ko hari ibintu byo gushyiraho guverinoma ihuriweho n'amashyaka menshi. Muri icyo gihe rero byari ibintu byose byerekana ko kugira ngo nyine babinanize bidashobora no kuba. Aho rero rwose nibyo, nta rwose kubivuga nibyo. Ni uko radiyo RTRM nako RTRM yashinzwe kuko kugira ngo iby'ubucuruzi ntabwo ari byo, uko bo bavugaga ndabyibuka ko bagira ngo bavuga ngo radiyo Rwanda Orinfor ngo yafashwe n'ibyitso byo muri opozisiyo icyo gihe, ko noneho hakabaho na radiyo Muhabura nayo, bavuga rero ko bayishyizeho kugira ngo mbese babarwanye rwose. Barabivuze ku mugaragaro kugira ngo bahangane n'ibyitso n'izo nkotanyi. Ndumva narekera aho ngaho mugakomeza. Murakoze. Urakoze cyane Dr Nkiko Nsengimana. Birumvikana ko koko RTRM yavutse muri icyo gihe, mbese ingoma ya MRND yabonaga yuko abataravugaga rumwe nayo bari bamaze kugera muri leta, noneho muri leta nyine y'inzibacyuho yari hari icyo gihe. Noneho ngo bikaba byaragaragaraga yuko mbese mu kugenda bagira uruhare mu buyobozi bumwe na bumwe, radiyo Rwanda, ikigo cya radiyo Rwanda cyari kimaze guhabwa umuyobozi wari uturutse mu mashyaka atavuga rumwe na leta ya MRND. Byarumvikanaga ko ubwisanzure bari bafite kuri iyo radiyo, ubwisanzure bumwe bari babutakaje. Ariko nubwo hari hamaze gushyirwaho umuyobozi uturutse mu mashyaka atavuga rumwe na leta Habyarimana, ntabwo radiyo yahise ibohoka yose, kubera ko abakozi bayikoraga, abenshi mu bakozi bayikoragamo abenshi nk'uko nyine bigaragara ko banafashe imigabane muri RTRM, abenshi ni babandi bari bashyigikiye MRND ikomeye, ya MRND mbese ikomeye yaharaniraga yuko ibintu bidahinduka. Abo ngabo nibo bagiye gushinga, ndanavuga n'abandi bose bashinze radiyo RTRM, ni abantu bari bashyigikiye yuko MRND, mbese bari bashyigikiye ko ibyari bisanzwe bikomeza uko byari bimeze, bagasanga aho bashobora kuzajya banyuza ibitekerezo byabo mu buryo bw'amajwi buhita bugera ku banyarwanda hirya no hino mu gihugu ari muri RTRM,
cyane cyane icyo gihe n'uwareba n'abakoraga ibintu bya tekiniki bya za anteni n'ibindi, kandi icyo gihe RTRM yanakoreshaga n'ibya radiyo Rwanda, yakoreshaga ibya radiyo Rwanda kuko abahanga cyangwa n'abari bashinzwe ibyo ngibyo nka ba Sebigeno n'abandi, abo bari babishinzwe bari abarwanashyaka bakomeye cyane muri MRND, bityo ibikoresho bya leta nyine ubu byari muri Orinforu bakabika kuri iyo radiyo yindi bari bashyizeho kugira ngo mu by'ukuri ihangane na radiyo Rwanda igihe radiyo Rwanda ari kuba itabahaye ijambo nk'uko baryifuzaga cyangwa nk'uko bari barisangamo. Bikaba byumvikana rero ko iyo radiyo yavutse mu by'ukuri ifite nubwo imbere ya rubanda cyangwa se mu nyandiko berekanye ko ari radiyo igiye gukora ibintu by'ubucuruzi, icyagaragaraga ni uko ari radiyo yari ije gukora ibikorwa bya politiki, kandi nta n'uwabijyaho impaka kubera ko ni nabyo yakoze kugeza igihe yacecekeye. Nagira ngo dusubize ijambo Yozefu Ngarambe wakoze ubushakashatsi kuri ibi bibazo ariko ahina amagambo, ndetse n'izo za audio ni ukuvuga ayo majwi yandi afite nayo areba ukuntu ayatunyurizamo vuba vuba kugira ngo dutere intambwe muri iki kiganiro. Yozefu Ngarambe, reka nyabanyurizemo rwose vuba vuba cyane nyungikanya mbe ndangije. Mpereye ku nyine nk'uko umaze kubivuga nawe, RTRM nteraye bushyitsi yerekanye nyine ko atari radiyo kuko ishinzwe ubucuruzi, yemwe na mbere y'ihanurwa ry'indege aho yagaragaje ibikorwa byo gutungira agatoki abicanyi ngo batsemba abo bitaga inyenzi cyangwa se ibyitso byazo. Reka twumve nk'aha Noheli Hitimana rwose aha n'imbere y'ihanurwa ry'indege, reka tumwumve gatoya Noheli Hitimana aho rwose atunga agatoki mu Ruhengeri muri komine Kidaho avuga ati abangaba rwose ni inyenzi neza neza. Mu yandi magambo nterahamwe nyine za Habyarimana mwari mukwiye kujya kubareba. Reka twumve gatoya Noheli. Abantu tubona bakorana n'inkotanyi ni Sebukinganda wa Butete muri Kidaho. Lawrence n'umugore w'akenyeri ku bisomera ruije konseye wa Butete nakorana n'inkotanyi ntaguma. Inkotanyi ifite akabare kuri komine Kidaho n'abasore bo mu sekiteri ya Gitare bo ahitwa ku Rusizi, n'abasore bo mu Burambi nyine ngo bariyizi. Aha murumva gukorana n'inkotanyi icyo bivuga, bagutungaga agatoki abantu barishwe benshi cyane. Tuzagenda twerekana ubwicanyi bwagiye buba n'indege itarahanurwa mu bindi biganiro birumvikana, si muri iki ngiki. Reka dukomeze twumva ukuntu nanone rwose hari kuri Pasika ku cyumweru tariki ya gatatu z'ukwa kane 1994, mwumva aya magambo mu by'ukuri ameze nk'ay'ubwiru, amagambo ubu ngubu muri FPDM bajya banuriraho bati muyumve rwose. Bari bafite gahunda, intagondwa z'abahutu zari zifite gahunda yo kwica Habyarimana kuko yari amaze gusinya amasezerano Arusha. Ariko rero nyine ibyo rero bateganyijwe mu by'ukuri bari bateganyije amabi, bakoraga amabi, ariko inkotanyi zikabubikira zikaba arizo zibikora, kandi byose bikitirirwa abo ngabo babaga babivuze kuri RTM. Reka nshyireho iya kane n'iya gatanu batagomba kuba akantu muri Kigali y'umujyi kuva uyu munsi kuri Pasika, ejo n'ejo bundi akantu kateganyijwe muri uyu mujyi wa Kigali ndetse no ku itariki ya karindwi no ku itariki ya karindwi. Urumva ko yavugaga muri iyo minsi yose guhera ku itariki ya kane ni ukuvuga ku wa mbere wa Pasika, ku itariki ya 4 z'ukwa 4 1994 ati haza kuba akantu muri Kigali. Ayo magambo nyine atuma bahanuye indege bya nyabyo, bavuga bati nimwumva nyine ko bari byivugiraga nabo ko. Kandi rero hari naho bavuga ko Habyarimana nawe abaturage batamushaka
nanone abaturage batamushaka mu by'ukuri nawe atabona aho anyura atakwinjira no mu gihugu mwumve nanone Noheli araseseka ntayorwa turatubyumva abaturage burya niyo ngabo ikomeye hanyuma ntiwategeka umuntu utagushaka ntibishoboka nta Habyarimana abaturage bamwanze burya ntabwo yakwinjira mu inshuti mukomeje kumva ikiganiro ibitangazamakuru rutwitsi ku ngoma ya MNDCDR igice cya kabiri ahangaha nyirikirimi kibi nubwo nyirikirimi kibi yari n'umurozi ariko rero hari n'umurozi wundi wubikiriye ari we FPRDMI agakora mu by'ukuri ibirenze by'uwo yavuze kugeza igihe noneho haziye ubwicanyi nyine nyuma y'iharirwa ry'indege haje ubwicanyi noneho burambuye isi yose irabyota isi yose irabifotora biragaragara nubwo harimo abagerageza guhakana bitwaza bidafatika nyuma rero y'ihanurwa ry'indege ya perezida Habyarimana kuba urwango no kogeza ubwicanyi byarushijeho gukaza umurego reka rwose nze mbumvishe gatoya Habimana Kantano mu by'ukuri ari umusitari wari umuntu ukaze cyane kuri radiyo RTRM Habimana Kantano ni yari umunyamakuru ubundi wari uzwi ko ari umukunzi wa Rayon Sports yogeza cyane Rayon Sports ndetse ari umuntu ukunzwe cyane n'umunyamakuru w'umuhanga mu by'ukuri ariko aza gufata nyine inzira mbi yo kujya kogeza ubwicanyi twumve rero nyuma y'indege bariho bica nyine muri ariya mezi yakurikiye ihanurwa ry'indege twumve nyine umugambi wari washyize mu bikorwa wo kwica abantu avuga ati inkotanyi ni ubwoko bw'abantu babi bugomba gushira ibyo byose inkotanyi byavuga mu tutsi wese icyo gihe ari inkotanyi n'uruhinja n'ikimuga cyari inkotanyi ndagira ngo rero mbishyireho vuba vuba rwose ni amasegonda ni amawudiyo nk'abiri atatu amasegonda makeya noneho usubize mikoro 6B ubwoko bw'abantu bari sinzi imana ukuntu izadufasha kugira ngo tubateme niyo mpamvu ariko tugomba guhaguruka tugasema abantu babi ahubwo ubwoko bw'iby'inkotanyi ko abantu babi abantu rero bagomba gushyira kuko nta kundi kundi bigomba kugenda ariko se mama noneho za nkotanyi zanerefonaga zagiye he zigomba kuba zarashize igatwiririmbire muze twishime inshuti inkotanyi zashize muze twishime inshuti yewe imana ntirenganya muze twishime inshuti inkotanyi zashize muze twishime inshuti yewe imana ntirenganya mu by'ukuri inkotanyi zizashyira ibyo birumvikana ko zizashyira zikarangira rwose muri iki gihugu urebye uko zipfa wagira ngo zirazuka ariko zo ziribeshya ngo zirazuka ariko ntabwo zizuka zirashyira buhoro ariko se mama noneho za nkotanyi zanerefonaga zagiye he zigomba kuba zarashize ingatwiririmbire muze twishime inshuti inkotanyi zashize muze twishime inshuti yewe imana ntirenganya ndagira ngo rero inshuti muduteze amatwi namwe bagenzi banjye nkiko na musangamfura akanyuma rwose audio kanyuma kabemera iki nawe wari umuntu uzwi cyane wo mu ijwi ry'umudamu ryari rikaze cyane muri RTRM yakoze amahano menshi cyane nk'abo ngabo ba Kantano nk'abo ngabo ba Hitimana Noheli nk'abo ngabo ba Gahigi Gaspard twabavuze bose abitwaga Bambirizi nk'abitwa Bananiya Nkurunziza bitwa ba Rugiyo bose bakoze amahano bose ntabwo twabaronda ngo tuzabarangize ariko twumve bemera iki aho yanatungaga agatoki avuga ati ibyitso ntibiri mu baturage gusa ati no mu ngabo z'igihugu byuzuyemo kimwe mu byatumye mu by'ukuri ingabo z'igihugu zitsindwa nabi zitsindwa uruhare n'uha kuko
ubwo bwicanyi bwaragendaga bukica nyirabukwe wa kanaka, bukica umugore wa kanaka, bukica inshuti ya kanaka mu gisirikare. Abasirikare bata umutwe abenshi nabo harimo abapfuye, harimo n'uwagira gutya yagira nk'umuntu avuga ati rwose uyu muntu ni mumureke nawe akicwa. Harimo abasirikare benshi bishwe. Reka rero twumve bemera iki rwose ariho avuga ati si mu baturage gusa baba byitso, ati no mu ngabo z'igihugu. yakomeje kubabwira nti mu baturage hari ibyitso koko byakoranye n'inyenzi inkotanyi, byari bihari, byari byinshi, ibimenyetso simusiga birahari, biragaragara, ibyitso byarabonetse ndetse n'inyenzi zimwe zari zibarimo zagiye bigaragara mu mpande nyinshi z'igihugu cyacu. Ibyo byagiye bigaragara ko ibyo byitso koko byari bihari, ariko ni mu baturage gusa. Icyo ni ikibazo nakomeje kuvuga, ese koko ibyo byitso byari mu baturage gusa? Mu ngabo z'igihugu numva ko nta byitso birimo. Iki kibazo kirakomeye kuko ibyitso biri mu ngabo z'igihugu nibyo biriho bituma igihugu inyenzi iriho zijagata igihugu cyacu. Sixbert nduva asubirana mikoro, ngira ngo urumva uko ibintu byari byifashe haba mbere gato y'ihanurwa ry'indege, haba no mu gihe na nyuma y'ihanurwa ry'indege nyine mu gihe ubwicanyi bwari bugeze rwose bugeze kure bukomeye cyane. Ijambo warisubirana. Urakoze cyane Joseph Ngarambe. Ndibutsa abatwumva ko iyi ari radiyo Ishakwe mu kiganiro ibitangazamakuru twitsi ku ngoma ya Emery Desideri igice cya kabiri. Nkibutsa kandi ko muri iki kiganiro turi kumwe na Dr Nkiko Nsengimana na Joseph Ngarambe, mukaba mukigezwaho na Sixbert Musangamfura. Ndashima rero Joseph Ngarambe ibitekerezo amaze gutanga ndetse n'amajwi amaze kutwumvisha yaba umuntu yakwita ubu ngubu basigaye babita ngo abasitari, ni ukuvuga abantu b'ibyamamare bari kuri radiyo RTLM bigishaga nyine, babibaga iriya mbuto y'urwango y'ivanguramoko, bogeza kurimbura abatutsi, bogeza jenoside igihe yakorwaga, ndetse harimo n'amajwi nyine yumvikanye mbere y'uko n'indege ya Habyarimana ihanurwa. Hari amajwi yumvikanye, ayo majwi yemeza ko iyo radiyo kuko gahunda yari ifite, ku iyo radiyo yari ifite gahunda ya politiki, gahunda y'ivanguramoko, gahunda y'ubuhezanguni. Icyo cyumvikanye muri ayo majwi, ku buryo rero nk'ababijyaho impaka bakavuga bati ibintu byose byatangiye indege ya Habyarimana ikimara guhanurwa. Birumvikana ko abavuga gutyo ntabwo bafite amakuru ahagije, mbese ni abantu baba barakurikiye gusa ka propagande kaba kazamuye gutyo kumvikanisha ko ibintu byose byaturutse ku ihanurwa ry'indege ya Habyarimana. Ikindi ngira ngo gisobanuke ni uko mu ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement twemera ko indege ya Habyarimana yahanuwe ku mabwiriza ya Paul Kagame. Icyo gihe niwe wari uyoboye igisirikare cy'inkotanyi. Amabwiriza ye niyo yahanuye, mbese niwe amabwiriza yo guhanura indege yari itwaye Perezida Habyarimana Juvenal, noneho umuriro ugahita waka mu gihugu hose. Ibyo twabiganiriyeho, twabivuze mu bindi ibiganiro n'ubundi buhamya bwatanzwe n'abantu bari hafi ye mu butegetsi bwa FPR inkotanyi ndetse no mu iperereza ry'igisirikare cya APR. APR ni ukuvuga ingabo z'inkotanyi muri kiriya gihe cy'intambara zagezeho zigahinduka nyine ingabo z'u Rwanda zisigaye zitwa RDF cyangwa RDF. Nyine bikaba byumvikana rero ko abavuga yuko ngo ubuhezanguni cyangwa se no kwica abatutsi ko byatangiye nyuma y'ihanurwa ry'indege ya Habyarimana, byo ntabwo ari ukuri. Mu ngero nkeya zimaze gutangwa twagaragaje ko byatangiye mbere. Joseph Ngarambe yavuze ibyabaye mu Bugesera byakurikiraga tracteur yasomewe kuri radiyo Rwanda, ari nayo yatumye mu by'ukuri wayoboraga radiyo Rwanda icyo gihe Ferdinand Nahimana yirukanwa akavayo, bityo akajya mu bashinze RTLM kugira ngo mu by'ukuri bya bindi azize kuri radiyo Rwanda babone urubuga rwaho bazajya babitambukiriza.
birumvikana rero ko iyo radiyo icyo yashingiwe ikintu cyumvikana cyari kigamije ko bya bindi banze ko bihita kuri radiyo rwanda babona aho bazajya bitambukiriza bya bindi by'ubuhezanguni by'ivanguramoko kugira ngo babone aho bazajya babitangariza kandi amajwi y'abanyamakuru bakomeye bo kuri radiyo RTLM tumaze gutambutsa aragaragaza ko ubwo busesenguzi ntaho bwibeshya na hatoya. Nagira ngo rero iki kiganiro cyacu cyitwa ibitangazamakuru twitse ku ngoma y'Desideri cyo kuguma aho honyine, nagira ngo ariko mbere y'uko tunakomeza tunareba uruhare tunareba abayishinze bashinze iyo radiyo, uruhare rwabo mu byakozwe n'iyo radiyo ni uruhe. Mbere y'uko tujya aho ngaho, nagira ngo kuri ibi tumaze gutangaza kugeza kuri uyu munota, nagira ngo Dr Nkiko Nsengimana niba hari icyo ashaka kubivugaho akivuge, noneho akurikirwa na Joseph Ngarambe. Iyi ngingo tuyanzure tuhita tugana ku ngingo ya kabiri. Dr Nkiko Nsengimana. nari ntarafungura mikoro ariko ubu ngubu mikoro yawe irafunguye. Urakoze cyane muvandimwe Musangamfura. Ngarambe tunyurijeho ibintu byinshi nyine byerekana yuko radiyo RTLM yari rutwitsi koko. Ibi bintu birerekana uruhare RTLM ifite muri jenoside yakorewe abatutsi. Murabona ko hari ibyo bintu byo gutunga agatoki. Hari abantu koko nk'uko hari abo yavuze mbere avuga ngo abantu bo muri Kidaho mbere y'itariki ya 6 y'ukwa 4 avuga ko ari inkotanyi, ari ibyo bintu byarabaye. Ariko nyuma guhera ku itariki ya 6 koko hari ikintu cyakoze mbese cyerekana ngo mbese inkotanyi n'umututsi, bakavuga inkotanyi bakavuga abatutsi, mbese wumva yuko iyo bavuze inkotanyi bavuze abatutsi. Icyo kintu cyaragaragaye rwose ku buryo bwageze naho ndibuka hari mu kwezi kwa 5 hari aho Gahigi yigeze kuvuga ati iyi ntambara turwana ni hagati y'abahutu n'abatutsi. Murumva rero bivuga yuko nimero yo kurwana n'umwanzi umufite iruhande rwawe ari umututsi, bihamagarira kwica. Ibyo bintu nicyo byavugaga. Icyo kintu rero ni ikintu gikomeye kigaragara y'uruhare RTLM yagize mu guhamagarira kwica abatutsi. Muribuka indege imaze kuraswa na Kagame, muribuka ko hashyigiyeho inkuru ivuga ngo Kanyarengwe na Bizimungu bapfuye. Mu byibuke rwose hari ku itariki ya 6 gutyo, nari ya 6 ya 7 gutyo. Bivuga iki? Bavuga bati abantu bari muri FPR b'abahutu babishe, hasigaye abatutsi gusa. Murumva icyo bishaka kuvuga. Aribwo na Hitimana wavuze nyine yavuga ngo abantu bageze za Rugunga, za Kanogo, za Mburabuturo ngo barebe niba nta nyenzi zihihishe. Ibyo bintu bigaragaza uruhare RTLM yagize mu kwicisha, mu guhamagarira kwicisha abatutsi. Mu matariki ya mbere nanone nyine indege imaze kugwa kandi batangiye kwica abatutsi. Mwibuke hari ahantu bavuze noneho guhamagara ngo ahantu hari inkotanyi hari abatutsi, abantu bajyagayo noneho bakabica. Hari kuri stade nako hari ku musigiti wo kwa Kadafi, bavuze ko ngo bahabonye ngo inkotanyi ngo zirenze 100 mu musigiti wo kwa Kadafi. Noneho ngo bakavuga ngo
ngo rwose ngo uko zimeze ni nk'inka ziri aho ngaho rwose. Nyuma abo bantu ku itariki ya 13 nyine bavugaga uko bahari bavuga ngo ni inkotanyi. Nyuma interahamwe n'abasirikare babagiyemo barabica barabamara, harokotsemo abantu 6 gusa. Icyo ni ikintu kigaragaza yuko RTR yagize uruhare mu guhamagarira kwica abatutsi, yagize uruhare mbese kubuza uburyo abatutsi no kugira ngo rwose bashirire ku icumu. Icyo ni ikintu rero gikomeye umuntu atatinya kuvuga, kandi tugomba no kuvuga rwose dutsindagira. RTR yagize uruhare rukomeye rwa mbere mu guhamagarira kwica abatutsi, yagize uruhare rukomeye yo gutuma abatutsi bagira akaga gakomeye. Byongereho yuko mu kinyarwanda ikintu kivuzwe kumva kiravuzwe muri radiyo kiromokanye kiragiye, uzi kandi ko gitegekwa n'abo bategetsi mwahoze muvuga izo nterahamwe n'iki, ariko nk'uko mwabivuze koko mwabivuze na Ngarambe yavuze, yumvishe disikuru ya Habyarimana interahamwe nizo yari ashyize imbere. Izo nterahamwe rero nizo zagendaga zikica. Izo nterahamwe zari ishami rya MRND ryo gukora politiki ya MRND nk'uko impuzamugamba uko zari ziri. Bivuga rero ko uruhare interahamwe zari ishami rya MRND, zategekwaga na MRND na komite yayo iyobowe hejuru ku isonga na Ngirumpatse Matayo. Mwibuka ko Matayo ari we wagendaga, ndibuka yigeze kujya ku Gisenyi ngo abwira nuza ngo perezida wa MRND waho ku Gisenyi yuko ahashyize perezida w'interahamwe zaho avuga uwo ari we. Nzirorera muzi ko yavugaga ati interahamwe zanjye, nk'uko yari umunyamabanga mukuru, niwe wacungaga ibintu bya buri munsi. Yavuga ati interahamwe zanjye, ndibuka rimwe nigeze kumusanga mu Ruhengeri harya rwose mu mujyi, arimo kwigamba ibyotse habanywa nyine. Bigaragara ko rero iyo abantu bavuze ngo interahamwe bajye batinyuka bavuge zayobowe nande, zari ziyobowe nande. Kuvuga interahamwe ni ukutagira, tugomba gutobora tukavuga uruhare rwa MRND CDR mu kwica abatutsi. Nagira ngo yenda mbe mpagarukiye aho ngaho, ariko ngira ngo nongere rwose nshimire biriya byumviro uduhaye byerekana uruhare rwa RTR mu kwica abatutsi, mu guhamagarira kwica abatutsi no kubanga no kubagirira nabi. murakoze cyane Dr. Nkiko Nsengimana. Nagira ngo nugire akantu gato mbere y'uko nsubiza ijambo Yosefu Ngarambe, akantu aho uvuze ibyo by'interahamwe, hari ukuntu muri iyi minsi abantu bavuga bati jenoside yakorewe abatutsi yakozwe n'interahamwe, ntibagira abandi babikera. Ntukagira ngo izo nterahamwe zaturutse mu yindi si, undi mugabane utari isi, noneho zizaza zitura aho ngaho zica abantu bakibagirwa ko interahamwe ari rwa rubyiruko rwa MRND, urubyiruko rwatojwe rugahabwa uburyo n'ibikoresho n'ibindi, nk'uko kariya ka disikuru gato cyane twashyizeho ka perezida Habyarimana kasobanuraga nyine ati interahamwe zanjye zizambara tumanuke. Ku buryo rero nk'abavuga bati ibintu byose byakozwe n'interahamwe ntihazagire undi tubashyira, ubwabyo ni abavuga ibyo ngibyo nyine ni ukwigiza nkana. Bikaba binagaragaza yuko abantu batemera ngo basubize amaso inyuma barebe amarorerwa abaye mu gihugu, bavuge bati iri shyano ryabaye koko leta yari iriho
abayobozi bakuru ba MRND-CDR bagize uruhare muri ubu bwicanyi bwibasiye abanyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi n'abahutu batavugaga rumwe n'iyo leta ya MRND-CDR. Ni ngombwa rero ko abantu batera iyo ntambwe kandi bakanibuka yuko mu gihugu igihugu cyari gifite n'ingabo ziramutse zihagurutse ziti ntawe ukora iki n'iki ntawagikora cyangwa n'abagikoze ingabo zikabamishamo urusasu bati muhagarika ibi n'ibi yahagarara. Kuba rero izo nterahamwe zagize imbaraga ku buryo zarahawe imbaraga ku buryo zinakora ibyo zikora n'abasirikare yenda bari banafite n'umutima wo kubihagarika ntibatinyuke kubihagarika, nabyo ubwabyo nyine bigaragaza ko izo nterahamwe zahawe ingufu n'iyo leta cyangwa se n'ako kazu ka MRND-CDR, bityo zikaba zarashoboraga gukora ibyo zakoze nubwo kuvuga ngo ibyabaye n'interahamwe gusa ari ikinyoma cyambaye ubusa, kubera ko interahamwe ntabwo ubwazo zihimbye ngo zishyire aho ngaho, zifite uburyo zahimbwe, uburyo zatojwe, uburyo zahawe ibikoresho. Icyo nacyo nagira ngo ngisobanure, nubwo nyine atariyo nsanganyamatsiko y'iki kiganiro, kuko iki kiganiro cyacu ni ibitangazamakuru rutwitsi ku ngoma ya MRND-CDR, kikaba ari igice cya kabiri gikurikira igice twagejejeho mu cyumweru cyabanjirije igishize. Nagira ngo Yozefu Ngarambe kuri iyi ngingo uyivugeho ugana ku musozo wayo, noneho tujye ku gice cya kabiri cy'iki kiganiro. Ufite nk'iminota nk'itatu n'itanu. Yozefu Ngarambe. Yewe nta byinshi byo kuvuga uretse ko uko haba mbere y'ihanurwa ry'indege cyane cyane nyuma y'ihanurwa ry'indege habayeho ubwicanyi, habayeho gushyushya abantu imitwe kugira ngo nyine bice abo bagomba kwica. Mu kanya wa mugenzi wacu Nkiko yavuze ngo byagiye nyine ibyo byose byagushije kuri jenoside yakorewe abatutsi. Aha nakongeraho, nubwo bizwi ariko tubyongereho, nakongeraho ko hatsembatsembwe abantu, abahutu bashoboraga kubuza uwo mugambi mubisha kujyaho, ni nabo bishwe yewe mbere y'abandi kugira ngo nyine babashe gutunganya icyo gikorwa. Aha navuga Minisitiri w'Intebe Uwiringiyimana Agatha wishwe rigikubita, yanabujwe kujya kuri radiyo Rwanda ngo abe yahumuriza abaturage nyine be kuba bakwiroha mu bintu by'imvururu. Ibyo nabyo wenda tuzabigarukaho, kuko muri iryo bari bakoze ku buryo atagomba kujya aho ngaho, nyine bamuzengurutse twagiye tubivuga, ariko dushobora no kuzabigarukaho. Ndetse babwira n'amaradiyo harimo na RTL ko hari ubuhamya dufite bwabyo, ko bagomba kwirinda kujya kumuvugisha. Bwakeye mu rukerera bamuhiga, bamwica hafi saa 4 saa 5 aho ngaho, bamuhizigishije uruhinde kuva mu gitondo kugeza aho nyine bamuvumbuye, bamwicana n'umugabo we n'abana bakijwe nuko batabashe kubamenya. Ibyo byose rero by'ubwo bwicanyi ntabwo byageze ku batutsi gusa, abatutsi bo ni bose, n'uruhinja n'ikimuga ntawe bajyaniye, ntawe basigaga nyine. No gutsembatsemba nka biriya nyine bya Kantano yavugaga, n'ibyaririmbwaga na mbere hose indege itarahanurwa, tubatsembatsembe. Abahutu rero bishe benshi cyane. Uriya Rucogoza wahamagaje abo muri RTL ngo bibutse yuko ari radiyo yashyiriho ibikorwa by'ubucuruzi, atari radiyo igomba kuba urwangano mu banyarwanda, kandi ko nta gitangazamakuru leta yemerera kuba cyakora ibikorwa bigome nk'ibyo ngibyo. Nawe yishwe mu ba mbere, yishwe n'abajepe, abarinzi ba Habyarimana, yishwe nawe rwose mu ba mbere, n'umugore n'abana, umuryango wose urazima. Hari abandi bahutu bishwe, hari Nzamurambaho na bamwe mu muryango we, hari Ngango Felicien washoboraga perezida w'inteko ishinga amategeko, Maître Ngango Felicien baramwishe n'umuryango we barawica. Umugore we nawe yari umukozi ukomeye wa leta, baramwica Odeta, n'abana be 3 barabica, umuryango urazima.
hari ba Gafaranga, Dr Gafaranga baramwishe, sinzi abandi mu muryango babicanye bo simbyibuka neza, n'abandi mu yandi magambo batsembye abantu bo batari muri ibyo bintu by'inzangano zishingiye ku moko no ku bindi bintu, baba muri MDR baba muri PSD barabatsembye, noneho babona gukomeza gukora akazi. Iyo radiyo rero yagiye bigiramo uruhare kuko yarogezaga cyane, ikogeza ikatunga agatoki nk'uko twabibonye, yanatangiye no kugatunga na mbere hose. Turebe rero mbere yo kujya mu bayishinze wenda nibyo ashaka kugeraho, icyo cyonyine navuga, ntabwo ndi buvuge byinshi cyane, nuko mafaranga agaragara yatanzwe n'abantu benshi, ubanza ari inkiko numva wowe ugomba kuvuga ibyo ngibyo, ariko reka bimufashe gakeya cyane umunota. Mu mafaranga menshi yatanzwe mu gushyiraho iyo radiyo, n'abantu benshi batanga wenda umugabane umwe 5,000, abandi 2, abandi 3, ariko hari n'abagiye batanga amafaranga atubutse, kuko byose hamwe yageze muri miliyoni zirenga 15 z'amanyarwanda. Y'icyo gihe yari menshi cyane, wakuba inshuro zirenze 10 no munsi kugira ngo nyine umenye uko yanganaga, ariko kuri icyo gihe amafaranga menshi cyane. Abatanze amafaranga yarenze 100,000 bagera ku 15, abatanze 100,000 bagera ku 15, abatanze arenze 100,000 gato bari 13, abatanze arenze 150 bari 10, byose nyine bigatanga za miliyoni 15 z'icyo gihe zari nyinshi. Ariko rero niba ngiye ko atabifite simbizi, navuga icyo bita top 10, 10 ba mbere bari ku isonga mu batanze nyine amafaranga atubutse, 10 ba mbere muri abanyamigabane. Nkiko ndumva ari butugere nyine mu bashinze icyo gitangazamakuru kigakura ibyo ngibyo mu by'ukuri mu buriganya bwinshi cyane. Baravuze ko ari umushinga w'ubucuruzi, bakabishyigikira, n'ubu bakaba bakinabishyigikiye, bamwe bakinavuga ko byari byiza, ko nta makemwa byari bifite. Muri 10 rero bashinze Bagosora Theoneste yatanze 250,000 by'amanyarwanda y'icyo gihe, Basabose Pierre 600,000, Habyarimana Juvenal miliyoni, Kabuga Felician 500,000, Kamana Claver 300,000, Mbonye Cope Gracien 200,000, Munyanganizi Donati 200,000, Musabe Pasteur 500,000, Nzirora Joseph 500,000, Rwabukumba Serafin 500,000. Abo nibo bita top 10, 10 bo ku isonga. Nkiko rero ndumva harimo benshi bagiye batanga make, ariko ba actionnaire bamwe baracyari no muri za MNDCD zo muri mashyaka yo muri opposition. Umuntu nk'uko twagiye tubyibazaho mu kiganiro gishize n'iki umunsi, umuntu akaba yakwibaza ati abo bantu iyo barebye ibyo RTRM yakoze, bumva ku mutima bimeze gute? Bumva kumenya ijambo ni ryawe Nkiko, ndumva ari wowe wundi wenda ushobora kubona kuvuga n'ibindi. Urakoze. Nagira ngo banze ndeke Musangamfura wari washatse kuvuga ijambo, abanze avuge, ndavuga nyuma niba nta kibazo. Mu by'ukuri nta rindi jambo nateganije ahangaha. Nagira ngo duhite dukomeza kuri iyo ngingo, nagira ngo duhite tureba mbese hari icyo kibazo ikiriho kivugwa muri iyi minsi, dosiye ya Kabuga iracyasakuza cyane. Arazira iki? Hari n'abo bashinze radiyo RTLM, twahoze tuvuga nyine nka radiyo Rutwitsi, tukabitangira n'ibimenyetso. Uruhare rwabo mu marorerwa yabaye mu Rwanda ni uruhe? Umuntu yabivugaho iki mu magambo aringaniye? Nagira ngo Dr Nkiko Nsengimana ufata ijambo udusobanurire ibyo. Urakoze. Murakoze. Koko muri iyi minsi mu binyamakuru bavuze inkuru yasakaye hose ko umugabo witwa Mukambwe witwa Kabuga Felician yafashwe
bavuga yuko bavuga ko ari mu bantu bateguye jenoside, ari mu bantu bayikoze, akaba ari mu bantu ngo bashakiye iyo jenoside ubushobozi, mbese ukabona ari byo bamukurikiranyeho cyane. Bavuga yuko nyine yatanze n'amafaranga muri RTRM. Ko Bwana Kabuga Felicien yafashwe nibyo, kandi ngewe mbona yuko niba umuntu afite ikintu akurikiranyweho agomba kukiryozwa. Nk'umuntu wabaye mu Rwanda muri kiriya gihe, kandi nkeka ko nakurikiranye ibintu hafi, mu kibazo cyo gutegura jenoside nta gihamya nshobora kubona yo kuvuga yuko yaba ari mu bantu bayiteguye, ibyo bita planification, ndetse ko n'urukiko mpuzamahanga narwo rutigeze rushobora kubyerekana. Bavuze gusa yuko jenoside yabaye ari ihame rizwi na bose, ntibashobora kwerekana nyine yuko uko yateguwe ngo berekane inzego yamanutsemo ikazamukamo. Ntabwo rero nk'umuntu wabaye mu Rwanda kandi narabikurikiranaga neza, ntabwo nahamya ko hari uruhare Kabuga yaba yabifitemo rugaragara umuntu yabonera ibimenyetso, kimwe n'ibyo kuvuga ko yakoze jenoside cyangwa se ngo uvuge yuko ari we washatse amafaranga yo kuyikora, nk'aho leta yari ibuze imbaraga. Ntabwo twabivuze aho ngaho. Rero numva nta kimenyetso nabona cyo gushinja Kabuga Felicien icyo cyaha cyerekeye no gukora jenoside cyangwa se kuba yarabaye mu bayitekereje ngo bakanayubaka. Ariko icyo nemera ni uko Kabuga yari perezida wa RTRM, niwe wari perezida y'inama nkuru y'inama yashinze RTRM. Tumaze kuvuga yuko RTRM ifite uruhare mu guhamagarira kwica Abatutsi no kubagirira byamfura mbi n'ibindi. Ibyo rero ni icyaha gikomeye. Inkiko mpuzamahanga n'urukiko mpuzamahanga u Rwanda na ririya shami ryasigaye rifiteho uburenganzira yo gukurikirana umuntu muri urwo rwego waba warahamagariye abandi kwica Abatutsi. Ntabwo rwose aho hantu tugomba kuhagarara ngo tuvuge ngo arazira ubusa nk'uko birimo kugenda bivuga. Aho ngaho nka perezida wa RTRM afite uruhare, agomba kuryozwa akaruhanirwa n'inkiko igihe kuko bazaba batanze ibimenyetso byerekana RTRM yayoboraga yuko y'amabi yakoze. Tuvuge, urabona mu Rwanda twari dufite ikinyamakuru Imbaga. Ikinyamakuru Imbaga cyayoborwaga na Karemera Gaspard na Nkuriyingoma akaba umwanditsi mukuru. Iki kinyamakuru Imbaga bavuga bati gikurikiranweho kuba cyahamagariye abantu kwica Abatutsi, abo bantu bagomba kubikurikiranwaho. Ariko nanjye wari perezida w'inama nkuru yayo ndi ari ngewe editeur responsable nk'umukuru wa Centre Iwacu icyo gihe, ntabwo navuga ngo ibyo bintu byanditswe mu kinyamakuru Imbaga ngo ntibindeba, ngo nta ruhare mbifiteho n'ibiki.
nta ruhare mbifiteho, ibyo bintu byarabaye, ngomba no kwerekana ko nakoze ibishoboka byose kugira ngo ibyo bintu birimo gukorwa byoye kuba nkavuga yenda byarananije, nabonaga kubijyamo nabipfiramo, dore impamvu n'iyi. Kabuga rero nawe kuba yari perezida wa RTRM, mugenzi wacu Ngarambe amaze kuvuga n'umugabane uhagije yabigizemo, ntabwo umuntu yavuga ngo agikurikiranyweho icyo cyaha cyo kuba kubera ikinyamakuru yayoboraga cyahamagariye abantu kwica abatutsi, ngo icyo cyaha ntakwiye kugikurikirwaho, agomba kugikurikirwaho akakiryozwa, urukiko rwasanga yuko ibisobanuro yatanze bifite ireme bakaba bamurekura, basanga kuba ibisubizo atanze bidafite ireme akabihanirwa. Ni rwose niko mbibona, niko byagombye kugenda. Ahubwo na buri wese wagombye kuba umwanya wo kugira ngo bamugani abantu tujye hanze rwose, dushyire hanze yuko niba tutarabikoze abantu bamagane bihagije RTRM urwo ruhare yagize. Mwambajije muti abantu bo bari bafitemo uruhare, bari abakisiyoneri bayo bo bakurikiranwaho iki? Uretse abantu bigaragara ko bari bafite umwanya mu butegetsi, umuntu ufite washyizeho agisiyo ze uko zaba zingana kose nta ruhare afite, kuko si we uyobora inama y'ubutegetsi, si we uhamagarira, si we uyobora inama rusange, ariko abantu bari bafitemo uruhare. Nyine tuvuze nka Kabuga, bariya abantu bose bari nka Ferdinand Nahimana wayoboraga nyine iriya radiyo, bariya Nyafite Mahagari wari umunyamabanga, aba Joseph Serugendo, Ephraim Munyezabera, Augustin Hatari, Nzabagerageza wari ushinzwe ku sensibilisation, Barayagwiza wari ushinzwe amategeko n'ukuntu ubuyobozi bugenda, bariya Abasirasi Mucumankiko. Abo bantu bose ni abantu bari bafite uburyo bwo gufata ibyemezo. Aho bantu bagomba kubikurikiranwaho. Abandi bari abanyamuryango gusa, ntaho urukiko rwaturuka ruvuga ngo aba bantu iki cyaha bagomba kugikurikiranwaho. Ariko wakwibaza noneho, narebye abantu nyine bari abanyamuryango muri RTRM, ni abantu benshi nk'uko bari benshi batangiye bashyizemo za agisiyo. Naje gusanga hari abantu barenze 10 na bangahe, barenze 15 ubu bafite amashyaka barimo ya politiki ubu hanze, bavuga ko baharanira ku demokarasi no kuyobora igihugu n'ibiki. Abo bantu na n'ubu nta muntu wigeze yumva hari icyo bakopfora ngo bavuge bati iyi radiyo yabaye rutwitsi, iyi radiyo yahamagariye abantu kwica. Tubabajwe n'uko twari tuyifitemo amafaranga tugashoramo tutabizi, ariko duharanira yuko abantu bose bayigizemo uruhare, bayiyoboraga, bahanwa n'amategeko kubera ibyaha bikomeye bakoze. Ntabwo yenda byaba ngombwa ko mvuga abo ari bo bose, kuko harimo abantu b'abanyamuryango abenshi nabonye bari muri FDU inkingi. Ntabwo yenda ari ngombwa ko mvuga bose, ariko ndavuga abantu bafite uruhare nanone
mu mashyaka muri iryo shyaka mu butegetsi bwayo wibaza icyo bategereje kugira ngo bamagane ibyo, kandi unibaza uti aba bantu batagira icyo babivugaho ejo nibo bashaka kuyobora igihugu, ibyo koko birashoboka. Nabonye rero abantu nk'abatandatu urebye, hari Bahunga Justine, Bukeye Yosefu, abo bose bari mu nama nkuru rwose ya FDU, uwitwa Ndereyehe Karori, Muramuzi Musabyimana Gaspari uyobora radiyo Inkingi, hari Abutera Jean Baptiste, hari uwitwa Nsabimana Bonaventure. Abo bantu ni abantu bari mu buyobozi ngo baharanira impinduka. Kugeza ubu wakwibaza uti kuki ntacyo babivugaho, ahubwo bakivuga ngo uriya musaza ngo arazira ubusa n'iki, kandi barashyizemo amafaranga navuze yuko atabaryozwa, ariko ubu bafite kurebera abanyarwanda, abantu bose, kubona ahantu nk'aho iyo bafite umwanya wo kugira ngo babyoze iki kintu cyari turemutera cyamaganye, biteye imbabazi, biteye n'ubwoba. Hari n'abandi nabonye ubu bavuga ngo bavugira ngo sosiyete sivile. nagira ngo guce mu ijambo gatoya aho ngaho Dr. Nkiko Nsengimana, nk'abo bantu none se ntibashobora kuvuga bati twe twiguriye imigabane batuye ko ari radiyo ije, ntabwo twari tuzi iby'iyo radiyo, mbese ntabwo twari tuzi, ntawe ari guteganya iby'iyo radiyo izakora. Bavuze nk'ibyo ngibyo, wabivugaho iki? Ibyo nabyemera kuko nta kundi nababwira ko rwose aho ngaho ntabwo nabakurikiranaho kuba bafite uruhare kuri iyo radiyo yahamagariye kwica. Ndavuga ubu bafite uruhare rukomeye kuvuga radiyo nk'iyo, ibibi yakoze, no kwitandukanya, no wa mugani no kuvuga ati byaratubabaje ko byabaye ibi ngibi, ariko umuntu wese wagize uruhare mu buyobozi bwo gutuma ahamagarira muri iriya radiyo, yatumye ahamagarira ko abatutsi bashira, agomba kubivuga nk'abantu b'abayobozi ubu, ni icyo ngicyo ngewe mvuga biteye isoni kubona abantu bavuga ngo ahantu n'impinduka kandi aribo bacecetse ku kintu nk'icyo, ukabona baragitinya gutobora. Nk'uko ubwo navugaga nti hari n'abavuga ngo bahagarariye sosiyete sivile, ngo nabo bashaka, ngo nta butegetsi bashaka, ngo ariko bafatanya yo kugira ngo abantu bavaneho Kagame n'iki. Nabo ni kimwe. Hari umuntu witwa Simpunga Damien, aho muntu numva ngo ari muri sosiyete sivile, hari uwitwa Ndangari Christophe, hari uwitwa Nkakadamien. Abo ni bamwe mu bantu wumva ngo bo bari muri sosiyete sivile, ntibazi n'icyari cyo hari. Ukumva ubu habaye umuntu nk'uriya yarafashwe, ukumva baramushyigikira ngo ni umwere gusa, ariko yego umuntu igihe atari urukiko rwamuca urubanza, ntabwo wavuga ngo icyaha kiramuhamye, nabambwe, ariko ugomba kuvuga ko uko abikekwaho nibyo, ariko kandi igikorwa cyakozwe cyo ni kibi kuko ubizi. Abo bantu rero ukibaza uti ibyo ni ibiki? Ndumva yenda nagarukira aho ngaho kugira ngo namwe mbahe umwanya wo kugira icyo mubivugaho. Urakoze cyane Dr. Nkiko Nsengimana. Nagira nkunganire gatoya aho ngaho nk'ifatwa rya Kabuga wari utangiye ku ijambo wabivuzeho, usobanura yuko icyo yakurikiranwaho ukurikije uko ibintu bizi, kandi uri umuntu mukuru, uri inararibonye, na kiriya gihe wari uhari. Uravuga uti uruhare rwo kuvuga ko yaba yarateguye itsembabwoko cyangwa se jenoside ntarwo mbona, cyangwa se ngo uruhare rwo kuba ari mu bateguye iki n'iki
uti ibyo ngibyo ntacyo nabivugaho, utari ku kuba uruhare rw'uko yari umuyobozi mukuru, umuyobozi w'inama nkuru y'ubutegetsi bwa radiyo RTLM, radiyo Rutwitsi, kandi radiyo koko buri wese yemera ko iyo radiyo yari inkorashyano muri kiriya gihe mbere ya jenoside no muri jenoside yakorewe abatutsi. Ukavuga uti kubera urwo ruhare, kubera ko yari umuyobozi w'inama nkuru y'ubutegetsi bw'iyo radiyo, uti icyo ngicyo nyine kibika ko ari kwa kundi umuntu ukuriye ikintu ashobora kubazwa ibijyanye n'icyo kintu yari akuriye, ko mbese kuyobora ibintu bitaba ari ibintu by'ibikino, ko ubwabyo binatanga nyine binatanga ko kuyobora ikintu niba cyagenze neza uko wabishimirwa, niba kinagenze nabi ni nako wabibazwa. Ndumva aho wari wahasobanuye neza bihagije. Ndumva rero nabo bose nk'abo bavuze bo muri iriya miryango ivuga ko idaharanira ibikorwa bya politiki, birumvikana ko abo bantu mu by'ukuri sinabo gusa, hari n'abandi benshi cyane bashobora kuvuga bati twebwe twumvise umushinga, cyangwa se abantu batugezeho bati namwe nimushore muri radiyo nshya igiye kuvuka, dushoramo tutazi iyo ibintu biva n'ibigana. Kandi koko birumvikana ko no muri RTLM hari abantu bashobora kugaragaza ko mbese ibyo bintu babigiyemo gutyo, ahubwo ko nabo ari abantu mu by'ukuri bafashwe bugwate. Ikindi ahubwo nakongeraho ni uko no muri leta ya FPR-DMI harimo abantu bari bafite imigabane muri radiyo Rutwitsi ya RTLM. Nambugamo bazivamo, nkavugamo na ba Rucagu, buriya hashobora kuba hari n'abandi, kugira ngo nerekane ko mu by'ukuri iyo tuvuga ku bintu byo mu Rwanda ni byiza kwitonda, umuntu agasesengura akareba. Ndavuga cyane cyane ko hari abumva ko radiyo Rutwitsi ya RTLM bayigizemo uruhare ari abantu bari ku ruhande, cyangwa se n'ubu ngubu bari ku ruhande rw'abarwanya ubutegetsi, bakibagirwa ko hari n'abari ku ruhande rw'abaramya ubutegetsi, ba bandi mbese umuntu yakwita abateruzi b'ibibindi cyangwa se bakibasha nkangara. Nagira ngo bwana Joseph Ngarambe agira icyo avuga ku bitekerezo Dr Nkiko Nsengimana atanze, kandi nawe akora ubusesenguzi ku kibazo cyari cyabajijwe. Ndagira ngo nibutse ahubwo ko isaha zageze, studio zishobora kudukingirana isegonda ku rindi, bityo rero nta muntu waheza ibya kino kibazo cy'ibinyamakuru Rutwitsi. Turi mu gice cya kabiri, niba ngombwa tuzareba wenda mu gice cya gatatu icyo twavuga, nibiba ngombwa, ariko tuzaba tubireba. Aha ni nko kwereka abanyarwanda yuko ibintu bigira imvano, yaba nziza yaba imbi. Ino mvano mbi byabaye mu Rwanda, habayeho kuyubaka. Wabyita, bamwe bashobora kubyita planification, cyangwa bakavuga ko nta byari bihari, ariko rero harimo ibintu byubatse nk'uko buri wese yabibonye ibintu byubatse. Ikindi cyo niyo wibeshye nk'uko mugenzi wacu Nkiko yabivuze, niyo wibeshye ukavuga uti naribeshye rwose, uba ufite wenda udafite n'amategeko guhana, ufite devoir moral yo kuvuga uti iki kintu cyari kibi. Gusa rero si byo tubona muri kino gihe, nabyo mumaze kubivuga. Nkiko Nduba yabivuze, yavuze ati, yavuga ngo uriya musaza rwose ararengana. Ntabwo uriya musaza Kabuga arengana na busa, nta rubanza tumuciriye. Ibyo twabonye twabibonye, twari duhari, ibyo bintu twabisesenguye, twari duhari. Ashobora kugira hari n'abandi barekuye, abantu barekuye barakoze amahano kuko wenda babuze ibimenyetso bihagije, ariko umuntu RTLM ryari ishyano. Nta kuntu washinga ikinyamakuru ugifitemo ububasha ngo ujye kumva kiriho kiratunga agatoki abantu barapfa barashira, ngo noneho ubure gukomakoma ubifitiye ubushobozi kandi bari babufite. None na nyuma amahano amaze kuba, uba ugikomeje kuryumaho ndetse ukora ibibi kurushaho, uvuga ngo nta kibazo cyari gihari, ngo byose byakozwe n'inkotanyi, ngo byakozwe no kuvuga abatutsi.
ukajya muri ibyo. Ni ibyo rero umuntu agomba kwamagana kandi tuzahora tubyamagana. Ijambo risubirana 6B. urakoze cyane Yozefu Ngarambe. ndagira ngo nibutse abatwumva ko iki ari ikiganiro cya radiyo Ishakwe, ijwi ry'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement, ikiganiro cyitwa ibitangazamakuru rutwitsi ku ngoma ya MRND-CDR, igice cya kabiri. Muri iki kiganiro nyine nk'uko nabisobanuye turi kumwe na Dr Nkiko Nsengimana, tukaba kumwe na Bwana Yozefu Ngarambe, bombi bagize inama nkuru y'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement, mukaba kumwe kandi na Sikiberi Musangamfura, umunyamabanga mukuru w'ishyaka. Nagira ngo tugane ku musozo wa kino kiganiro. Dusoza nagira ngo mpe ijambo Dr Nkiko Nsengimana abe yavuga igitekerezo cyaba kitavuzweho, icyo yumva atashoboye gusobanura muri iki kiganiro abe yakigarukaho, hanyuma yunganirwe na Yozefu Ngarambe, nyuma duhite twerekeza ku musozo w'ikiganiro. Nabe yihanganye gato, mikoro irafunguye. Bwana Dr Nkiko Nsengimana, mikoro irafunguye. Murakoze. Akantu nagira ngo nongereho kuri icyo bintu tumaze kuvuga ku bya Kabuga, akantu umuntu yavugaho ni ikintu gitangaje, ukuntu uriya muntu umaze imyaka 26 ngo ashakwa, bugacya mu gitondo abafaransa bakavuga ngo bamubonye. Ririya mbona ari ikinamico, singiye kubabeshya. Nta kuntu umuntu yaza ngo akwihishe mu mbere uzi yuko umuntu afite telefone, ahamagarwa n'abana be n'abakwe be n'abuzukuru, uzi ko uwo muntu ashakishwa ngo woye gukurikirana abo bantu ngo urebe ko hari ahantu bahamagara buri gihe, uzarebe impamvu iyo telefone ihamagarwa buri gihe. Nta kuntu ejo bundi mwabonye ko bahise batubwira ko uwitwa Bizimana Augustin wari minisitiri w'ingabo nyine muri 1994 niwe wasimbuye James Gasana yamaze guhunga mu kwa karindwi muri 1993. Batubwiye yuko ngo bamenye ko yapfuye mu mwaka wa 2000 bakurikije ko basesenguye ADN ye, sinzi ukuntu umuntu yahita mu kinyarwanda ADN, ukuntu umuntu yahita, babona yuko bajya aho yapfiriye, bavuga aho yapfiriye. Ibyo bya ADN umuntu yagenekereza akaba ko ari utumangingo ndangamuntu. Ndumva iyo ndangamuntu ubugenangingo nk'uko yavuga, yego ubugenangingo bwe bakabibona. Uwo muntu yagiye yivuza kuko twabonye yuko arwaye cyane, ukavuga uti uwo muntu ukamubura, kandi uwo nguwo warashoboye kumubona, bakaba banabivuze n'ubu ngubu. Ni ikintu rero ubona yuko ari ikinamico. Ubufaransa bugomba kuba bufitemo inyungu ya politiki nyine yo kubivuga ubu, ariko bwari butuwe bumufite buzi aho ari. Ndetse ntabwo wavuga yuko bamufashe gutyo gusa hatabaye imishyikirano n'abo bana be cyangwa abakwe be cyangwa abavoka be. Aho ngaho rwose ntawe ushobora kubimbeshyaho. Ikindi nagira ngo nongereho ni twavugaga nyine ibyo bya Kabuga ko yakurikiranwaho no kuba RTM yategekaga yarahamagariye kwica abatutsi, ko ari icyaha gikomeye yagombye gukurikiranwaho, tukavuga tuti nagikurikiranweho.
ikintu kibabaje ni uko urukiko mpuzamahanga ku bantu nyine bakurikiranywe nk'icyo cyaha tuvuge nka Nahimana, icyo cyaha gikurikiranyweho n'abandi bakurikiranywe n'ibindi byaha bikomeye birenze nk'ibya jenoside, ukabona ibyaha FPR amarorerwa yakoze, amahano yakoze kugeza na n'ubu ukibaza impamvu urwo rukiko cyangwa n'urwarusigariye rutigeze rugira ikintu rubikoraho, kandi nabo bafite uruhare rukomeye mu mahano yabaye. Mbese nk'uko twebwe tubyemeza ku ishakwe yuko FPR DMI yakoze jenoside muri 1994 mu karere yayoboraga kuva muri 1993, ishoye intambara, imaze guhanura indege mu karere yayoboraga, yisha abahutu, yica ishaka kubagabanya nangwa ishaka kubagabanya umubare. Ikintu cyaragaragaye, cyangwa se muri Kongo na raporo y'amahanga yabaye ya Loni ivuga yuko iyo ari jenoside iramutse yagiye imbere y'inkiko zibisangamo. Ukibaza impamvu ibyo bintu abantu ku rukiko rudakurikirana. Ikindi yenda nkaba ndangirije naho ngaho ndavuga nti abo bantu bose iyo bintu babizi, kuko ibihugu by'abanyamahanga cyane cyane by'abanyaburayi, Ubufaransa, Ubunyamerika, Ubwongereza, Ububiligi n'ibindi byose, Abadage n'abandi bose, kuki bafataho Kagame nk'inshuti, ukabona mbese barafitanye ku urunana n'ibiki, kandi uwo muntu ari inkoramaraso yakoze ibyaha bikomeye byo mu rwego rwa jenoside, atari na jenoside, ariko n'ibyaha byitwa inyokomuntu ubwabyo nazo nyine nk'uko jenoside nawe ari icyaha cy'inyokomuntu, yagombye kubikurikiranwa. Ariko ukabona barafatanye ku rutugu n'ibiki n'ibiki. Aho hantu rero numva yuko naho hakwiye kugawa, nongera nkabona yuko nitwe tugomba, abanyarwanda ni twebwe ibyo bintu twese twenyine tuzabikemura, two gutegereza abanyamahanga. Nako kantu nagira ngo mvugeho. Murakoze. Urakoze cyane Dr. Nkiko Nsengimana. Nagira ngo Bwana Yozefu Ngarambe nawe ufate ijambo. Nta cyinshi cyo kuvuga, nagira ngo nshimire inshuti za radiyo ishakwe zakomeje kutwumva, namwe mbashimire bagenzi banjye twafatanyije kino kiganiro. Kino kiganiro igice cya kabiri cy'ikiganiro twise ibitangazamakuru rutwitsi ku ngoma ya Mendesederi. Uno munsi twibanze cyane cyane kuri RTRM. Ntabwo ari yonyine, ikindi cyo RTRM nk'uko twabibonye ari ifite abayiri inyuma, abari inyuma nyine bakaba bamwe bamwe mu bari bayinarimo cyangwa se bahuje ingengabitekerezo n'abari bayirimo, bakaba bajya bavuga ngo ni ikinyamakuru, igitangazamakuru cyari kigamije ubucuruzi. Twerekanye ko rwose ari ukubeshya, ko cyanabigaragaje kitanatinze. Tureba uruhare yagize mu gucengeza amacakubiri mu banyarwanda, bigeza naho bijya mu ngabo z'igihugu. Bityo ingoma ya Mendesederi nubwo yari bamwe bavuga ngo izamara imyaka 400 nk'iy'abanyiginya, irunduka nabi cyane, irundukana igihugu cyose, irundukana mu mivu myinshi. Kandi nubwo mugenzi wacu yavuze ati bo muri FPR nawe afitemo uruhare muri ibyo byose, ntiduhwema kubivuga, kandi tuzagenda tubigarukaho uyu munsi. Gusa twari twagamije kwibanda ku bya Mendesederi n'ibinyamakuru n'ibitangazamakuru bya rutwitsi. Uno munsi tukaba nyine twavuze RTRM. Tuzakomeza ubutaha. Ni ikiganiro utarangiza mu bice 1, 2, 3 na 4. Ni ikiganiro kigari cyane. Wenda tuzagenda dukora n'ibindi biganiro, ariko tunagaruka kuri ibi bitangazamakuru, abantu barushaho kubyumva bihagije, tukajya wenda tukoma gatoya, tukagira nk'akandi kantu twongeramo wenda tutavuze. Murakoze. 6 wasubira n'ijambo.
urakoze cyane Yozefu Ngarambe. ndagira ngo ndibutse abatwumva ko iki kiganiro cyitwa ibitangazamakuru rutwitsi ku ngoma ya BRNDCDR. ndagira ngo mbashimire ibitekerezo mwatanze muri iki kiganiro. birumvikana koko ko uruhare rwa RTLM mu bwicanyi bwabaye jenoside yibasiye abatutsi, k'urwo ruhare nta warujyaho impaka. Twabivuzeho bihagije kandi tubitangira n'ingero n'ibimenyetso. ndagira ngo rero nshimire abaduteze amatwi, mbararikira igice cya gatatu tuzabagezaho mu cyumweru gitaha. Igice cya gatatu nacyo kikazakomeza cyerekana nyine urwo ruhare rw'ibyo bitangazamakuru bya rutwitsi ku ngoma ya BRNDCDR. ibyo bitangazamakuru bikaba byaracukuye cyangwa se byarongereye icyobo cyari hagati y'amoko y'abanyarwanda, cyane cyane hagati y'abatutsi n'abahutu, ndetse bimwe bikogagiza ubwicanyi bwibasiye abatutsi mu gihe cya jenoside. icyo kiganiro tuzagikora muri iyi minsi iri imbere. ndizera ko tuzagikora mu cyumweru gitaha, hanyuma nyine tukazakomeza. abafite ibitekerezo bifuza kutubaza kuri ibi biganiro dukora bashobora kubitwoherereza, babinyujije kuri aho bashobora kwandika kuri YouTube, aho ducisha ibiganiro byacu, YouTube ya Radio Ishakwe, cyangwa se kuri ku itumanaho rya email rya Radio Ishakwe, noneho tukabasubiza. abaduteze amatwi rero, aho bwije muraraharyana, aho bukeye mugira umunsi mwiza. tubasezeyeho inshuti zacu mwaduteze amatwi. iyi ni Radio Ishakwe, ijwi ry'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement. ikiganiro cyacu rero kikaba kigeze ku ndunduro, tukazakomeza ubutaha dukomeza nyine n'ibindi biganiro bya radiyo yacu. ubwo tuzakomeza nyine ubutaha.